Nshuti bene data bakunze umusaraba wa Kristo Yesu, ndabasuhuje mbifuriza umugisha w'Imana n'amahoro ya Kristo aho muri hose. Nishimiye kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ni mwene so Pierre Celestin Uwiringiye Imana, dusangiye gucungurwa. Mwese mbifurije kugubwa neza mu maraso ya Kristo Yesu. Turaganira mu cyanditswe kiboneka mu rwambere rwa Yohani igice cya kabiri umurongo wa 27. Haranditse ngo kuko gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri mwe ari cyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha, kandi nk'uko uko gusiga kwe kubigisha byose kukaba ari uko ukuri atari ibinyoma nk'uko kwabigishije mu bari ko muguma muri we. Imana ihabwe icyubahiro. Dusubiremo. Kuko gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri mwe ari cyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha, kandi nk'uko uko gusigwa kwe kubigisha byose kukaba ari uko ukuri atari ibinyoma nk'uko kwabigishije mu bari ko muguma muri we. Imana ihabwe icyubahiro. Ushimiye Imana kubwira ijambo Imana iduhaye kugira ngo tubiganirireho. Ndagira ngo munyemerere dusenge hanyuma turiganire. Data mu izina rya Kristo Yesu, ndagushimiye yuko wadusize amavuta, kandi uko gusiga wadusize kukaba kuguma muri twe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ni amagambo akomeye ngiyewe ntasobanura ngo nyashobore, ariko nizeye kuko gusigwa kwawe kuba muri twe kwamfasha gusobanura ibikomeye ntabasha gushobora. Intama zawe ziri mu buryo butandukanye, mu bihugu bitandukanye, mu mibereho itandukanye, zumvira ijambo kandi zibaturwe naryo kubwa Kristo Yesu umucunguzi wacu. Amen. Bene data, ndagira ngo tuvuge ku nsanganyamatsiko ntoya ivuga ngo hasigwa uwasizwe. Ndasubiramo, hasigwa uwasizwe. Bibiliya iravuze ngo gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri mwe, bishatse kuvuga ko dufite uburyo dusigwa na Kristo umunsi wa mbere duhuye nawe, ariko dufite n'uburyo dukomeza gusigwa nawe iyo tugumye muri uko gusigwa kwe. Bibiliya kandi ivuze amagambo atatu akomeye muri iki cyanditswe. Ijambo rya mbere riravuze ngo gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri mwe, bisobanuye ko atadusiga amavuta ashobora kuvaho kuko atayasiga ku ruhu, ahubwo ayasiga muri twa hantu adashobora kuva. Imana ishimwe. Ayo mavuta ashyira mu mitima yacu ahantu adashobora kuva. Ayo mavuta ashyira mu mibereho yacu ahantu tudashobora kuyanyagwa. Uko niko gusigwa kuguma muri twe. Ijambo rya kabiri ngo uko gusigwa kuguma muri twe nuko kuri ntabwo ari ibinyoma. Ntabwo dufite ubwoba ko ahari uko gusigwa yashyize muri twe kwatuyobye, kuko n'ugusigwa kwe kukuri kutari uko ibinyoma. Imana ihimbazwe cyane. Ijambo rya gatatu ngo n'ugusigwa kutwigisha byose, ngo ku buryo naho tutakenerwa kutwigisha twabaho ubuzima ashaka. Donc uko gusigwa kwe niba kuri muri twe, nubwo twabaho mu buzima budafite abigisha, nubwo twabaho tutabona abatwigisha, ntabwo ari ngombwa rwose ngo tubeho kuko batwigishije. Kuko uko gusigwa kuguma muri twe yadusize kutwigisha byose, kukatubeshaho byose iyo tugumye muri ko. Niyo mpamvu rero muri iri jambo tugaruze ku ntego ivuga ngo hasigwa uwasizwe. Kristo adusiga umunsi wa mbere duhuye nawe, yamara kudusiga agashyira gusiga kwe muri twe imbere, kugira ngo uko gusigwa kwe muri twe imbere gukomeze kutwigisha no kudusiga buri munsi. Duhabwa ubwiza buri munsi, kugeza umunsi tuzambuguye umubiri upfa tuzaba tugihabwa ubwiza na Kristo. Mbibutse ko gusigwa kwa mbere twiyumvishe bayo mavuta yo gusigwa ubwo yahinduraga imibereho yacu muri twe imbere, abisi batabibonye n'abo muri kumwe batabibonye, ariko ukumva ahinduye imimerere yawe, akumva ahinduye imyumvire yawe, ukumva ahinduye imikorere yawe, ukumva araguhinduye akugize mushya muri wowe. Uwo munsi ubiheshejwe no kumwizera wumvisha ijambo rye, agahindura imigirire n'imikorere n'imibereho yawe, ukumva muri wowe ubaye icyaremwe gishya. Uwo munsi yaragusize amavuta. Uko niko gusigwa kwa mbere.
uko gusigwa kwa mbere rero bibiliya tubwiye ngo agushyira muri twe imbere abikorera mu mitima yacu ntawo ubibona iyi imana ikubyara ikubyaza ijambo n'umwuka ntawo ubibona mu mutima wawe bikorekeramo ntawo ubibonye ntawo umenya iyo process ukuntu igenze ariko wowe urabyiyumvamo ubyiyumvamo kuvutse niyo utanabisobanukiwe ngo ubimenye ariko igihe cyose umaze gusobanukirwa uhita umenya umunsi wavutse nta muntu uyoberwa itariki ye y'amavuko mu mwuka nta wayiyoberwa iyo umubiri twayibagirwa kuko iby'umubiri ni umubiri ariko iyo amavuko y'umwuka ntabwo twayiyoberwa na wa wundi uvuga ngo nakuriye muri ekodime simbizi neza ariko hari umunsi wageze wumva ubaye mushya wumva usobanukiwe ibintu wari urimo burya itariki y'amavuko yo mu mana ntawe yibagirwa murimbyi yaririmbye aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga ubwo yesu yinjiraga muri njye uriya ni umunsi dukwiriye kwizihiza mu buzima bwacu bwa buri munsi kuko ari wo munsi twahawe gusigwa kwa kristo kuba muri twe imbere imana ihabwa icyubahiro iyo umaze gusigwa nawe muri ubwo buryo uba winjiye mu rundi rugendo rwo kwezwa cyangwa se intambwe yitwa sanctification kuko uko gusigwa kwa mbere ni justification ukaba winjiye mu rundi rugendo runini rubamo izindi ntambwe nyinshi turi buvugeho nubwo ntari gutinde muri iri somo intambwe nyinshi cyane ziri muri uru rugendo rwa sanctification kwezwa noneho tukazasoza tugeze kuri glorification ubwo tuzaba twambuwe imibiri ipfa twambitswe kudapfa iteka tugeze ku rwego rwo guhabwa ubwiza n'uwadusize tugasa nawe nk'uko asa natwe tugasa nawe muri iri somo rero munyemerere mvuge intambwe zirindwi umwuka wera dusigamo tukaba tugeze ku rwego rwo gusa na kristo nk'uko asa imana ishimwe imana ihimbazwe intambwe ya mbere kristo adusigamo niyo ntambwe asiga dunko asiga amavuta muri twe akanayasiga muri twe imbere ariko kubyagwa n'umwuka ntabwo mpatinda kuko aha adusigisha imbabazi undi twari duciriweho iteka twari abo gupfa twari abo kugirwa umujinya twari babi twari abo gukorerwa ibibi byose ariko muri kristo mu mana haboneka ikiganza cy'imbabazi gifatiye muri kristo icyo kiganza cy'imbabazi ngo zitagira akagero niko bibiliya ivuga zimanuka muri kristo kugira ngo natwe tumuhe ikiganza kubwo kumwizera adufate ukuboko atuvane mu byondo by'isayo niyo mpamvu uwiteka aduha ikiganza muri kristo ngo twizere umwana w'imana natwe kandi tukamuha ikiganza cyacu cy'ikinyantege nke kubwo kwizera ngo adufate ukuboko atuvane mu byondo by'isayo twakiriye gusigwa ubwo twemeraga gukora mu kiganza cy'imana muri kristo ngo twakire izo mbabazi imana ishimwe umuntu wese wumvira ijambo yakiriye izo mbabazi kubwo kwizera imana ihabwa icyubahiro uko gusigwa kwa mbere rero kutwinjiza mu rugendo rwa kabiri rwitwa sanctification narwo duca mu ntambwe zigera muri eshanu intambwe ya mbere ari nayo ya kabiri uvuye ku ntambwe yo gutsindishirizwa cyangwa se yo kwakira imbabazi ni intambwe yitwa kubatizwa mu mazi menshi iyi ni intambwe dutera abantu bamwe badaha agaciro ariko ikomeye kuko ari intambwe dutera tugira ngo duhambirize abatareba mu mitima yacu icyatubayeho mu mitima yacu imana ishimwe abantu bose ntibareba mu mutima wawe ariko kandi yesu asaba ko umuntu yasize abiporokarama akabivuga kandi ntushobora kubiporokarama ngo ujye kubivuga utanabiberetse yuko koko bikurimo niyo mpamvu iyo umaze gusigwa amavuta kubwo kwizera ukumva ibyawe ubwa kabiri ubihamisha no kubatizwa ukerekana ko muri wowe hari imbuto wakiriye kandi yuko uwo mwami wagusize amavuta nawe umwemera wemeye gusigwa nawe imana ishimwe hari abo biba mbere akabatizwa mu mazi ataravuka ubwa kabiri ariko ubundi ni uko wenda ari imibereho cyangwa se ari sisiteme idini riba ryarubatse ariko ubundi hakwiriye kubatizwa umuntu wamaze kuvuka ubwa kabiri kuko iyo umaze kwakira kristo nk'umwami n'umukiza nibwo uba ukwiriye kubatizwa n'amahanga yose na bene data bakabibona hakwiriye kubatizwa umuntu wemeye kwizera imana ihabwa icyubahiro iyi ntambwe yo kubatizwa ni uguhamiriza abo hanze n'abandi bose bakamenya ko hari ugusigwa
kuri muri wowe. Intambwe ya gatatu ni intambwe Imana idukorera nanone ku bw'ubuntu bwayo kugira ngo ishimangire ibyo tweretse abantu iyo kutwuzuza umwuka wera. Tubatezwa mu mazi menshi hanyuma Imana nayo ikatubatiza mu mwuka wera. Kandi kubatizwa mu mwuka wera ni indi ntambwe yo gusigwa nanone. Kuko dusigwa buri munsi, turi ku ijambo rivuga ngo hasigwa uwasizwe. Iyo wasizwe kwa gusigwa kwa mbere kubwo kwizera, uba winjiye mu rugendo rwo gusigwa buri munsi. Nuko kuzuzwa umwuka wera ukabatizwa mu mwuka wera nako ni ugusigwa, ni ukundi gusigwa. Indi ntambwe Imana dusigaho ikarushaho kutugeza mu mavuta meza, ikarushaho kutugeza mu munezero w'ubwami bwayo. Iyi ntambwe yo kubatizwa mu mwuka wera tukuzuzwa umwuka wera ni intambwe Imana itugezaho kugira ngo muri twe igaragaze noneho ikitwerekanaho umwuka twasizwe imbere. Iyo ubatizwe mu mwuka wera ikikwerekanaho uwo mwuka gihita kigaragara mu migirire, mu mikorere, mu mpano z'umwuka, utangira gufasha itorero, utangira gufasha n'abandi. Burya inshuro nyinshi ntabwo wajya guproclama iyi nkuru nziza y'amavuta wasizwe muri wowe y'umwuka wera, ntabwo wajya kuyivuga Imana itagutangiye ubuhamya. Ariko yubatijwe mu mwuka wera Imana ibizenye ikibemeza kwishyira muri wowe impano y'icyereka itorero uwo mwuka kukurimo imbere. Kandi iyo mpano cyangwa se uwo murimo Imana iguhamagariye kubwo kukuzuza umwuka wera utangira kuwukora uwusigiwe amavuta. Niyo mpamvu intumwa zimaze kubatizwa mu mwuka wera zahise zihaguruka zikora umurimo zasigiwe, kuko zari zisigiwe kubwiriza ubutumwa imbere ya Kristo ubwo yabahumekeraga mu mwuka wera akabatuma. Burya yari abasize amavuta, yari yarababyaye ubwa kabiri, ariko kuzuza umwuka wera kuri Pentecote yari indi ntambwe ntashidikanywaho, yari nka sinyatire, yari nka kontra basinyiwe yo kubinjiza mu murimo basigiwe kugira ngo babukorane imbaraga kandi bawushobore, bashobore guhangamura ingorane zose bazahuriramo muri uwo murimo, kuko basizwe amavuta yo kuzuzwa umwuka wera. Niyo mpamvu hasigwa uwasizwe. Ntambwe ya mbere twasizweho ni iyiduhesha kuguma muri uko gusigwa kwa mbere, tukagomeza kuyoborwa n'uko gusigwa kwa mbere. Ijambo ritubyara rigakomeza kutuyobora, umwuka watubyaye tugakomeza kumwumvira, tukagenda dusigwa no ku zindi ntambwe zikurikira. Iyi ntambwe rero ya gatatu yo kuzuzwa umwuka wera, iyo tuyirangije tugera ku ntambwe ya kane yo kujyanwa mu butayu. Mani dufasha cyane kujyanwa mu butayu, aha naho harakomeye bene data. Kujyanwa mu butayu, Imana ntabwo ijya ijyana mu butayu umuntu ituzuza umwuka wera. Imana ntabwo ijya ijyana mu butayu umuntu itujuje umwuka wera, kuko mu butayu tujyanwayo kugeragezwa na Satani. Kandi iyo tugiye mu butayu kugeragezwa na Satani, burya inshuro nyinshi ntabwo tuba tugiye mu bigeragezo, ahubwo tuba tugiye mu bishuko. Buriya ibigeragezo bitandukanye n'ibishuko, Imana idufashe tuze kubisobanukirwa neza muri iri somo. Icyo twita ibishuko ni ibintu Satani adushukisha kugira ngo akure amavuta muri twe, ariko ibigeragezo ni iby'Imana izana kugira ngo idukuze ku rwego ishaka, igire n'ingeso zimwe na zimwe ica kuri twe. Ndabisobanura mu kanya, nkomeza ku ntambwe ya gatanu. Iyi ntambwe ya kane yo kujyanwa mu butayu, Imana irabanza ikakuzuza umwuka kugira ngo ujye mu butayu ufite umwuka w'imbaraga w'igifute ubasha kunesha ibishuko by'umwanzi. Kuko iyo ugeze mu butayu uhahurira n'inzara, iyo ugeze mu butayu uhahurira n'amage, iyo ugeze mu butayu uhasangayo Satani. Satani akakubwira ngo fatira ibuye uruhindure umutsima, ukavuga ngo si byo bintunze gusa, ntunzwe n'ubundi n'ijambo ry'Imana. Ugera mu butayu Satani akavuga ngo kura umwana w'Imana ubu ntuheze mu bukode, kura umwana w'Imana ubu ntushonje, watanze ruswa, ibyo by'isezerano Imana yakubwiye ngo izakaguha utayitanze, urabona itarakwihoreye, bikore hanyuma njyewe nkaguhe. Ni ukuvuga ngo mu butayu tuba turi guhura n'ibishuko, ariko Imana impamvu yemera ko tujya mu butayu imaze kutwuzuza umwuka wera ni uko ibifitiye icyizere umwuka wera yatwujuje yuko afite ubushobozi bwo kunesha Satani akatsinda ibishuko by'umwanzi. Niyo mpamvu iyo uri mu bishuko mu butayu, wajyanywe mu butayu gushukwa na Satani, uba ugomba kwitwararika ukumvira umwuka Imana yakujuje mbere yo kujya muri ubwo butayu, kugira ngo ibendera ry'Imana zizamuke, udatuma rimanuka ukaramya Satani.
Yesu yaramutsinze bwa mbere, amutsinda bwa kabiri, amutsinda bwa gatatu, amutega ikindi gihari cyo kumusaraba, no kumusaraba aramutsinda. Asoza avuga ngo ubu nahawe ubutware bwose, umwanzi w'ab'isi ntacyo amfiteho, yabaye igicibwa. Natwe rero twahawe ubutware muri Kristo Yesu kubwo kuvuka, dusizwa amavuta, tubyawe n'umwuka, tukabatizwa mu mazi, tukanabatizwa n'umwuka, tugahabwa imbaraga z'umwuka wera. Icyo gihe dufite ubushobozi bwo kunesha ibishuko by'umwanzi, ibyo duhurira nabyo mu butayu, kuko yatwujuje umwuka wera, ikadusigira kubugeragezwa nawe. Izi neza ko umwuka twasigiwe nawe uzanesha Satani muri twe, sindi ibishuko by'umwanzi. Muri mbyararimbyara avuga ngo nsindi ibishuko by'umwanzi mu gihe ndi mu nsenga Uwiteka. Mu butayu tuneshesha gusenga. Iyo turimo dusenga dutsinda ibishuko by'umwanzi. Iyo turimo dusenga tunesha ubukana bw'umwanzi. Satani adushuka mu buryo butandukanye, ariko mu butayu dutsindisha gusenga. Mu butayu dutsindisha imbaraga z'umwuka. Imbaraga twahawe ubwo twabatizwaga mu mwuka zirushaho gukora iyo tugiye mu mwanya wo gusenga, zirushaho kugira ubushobozi iyo tuzikoresheje mu bihe byacu byo gusenga. Niyo mpamvu umuntu uri mu butayu inshuro nyinshi aba ababaye, kandi umuntu ubabaye agomba guhora asenga, kuko muri ingero yavuze ngo ubabaye asenge, niko n'ijambo rivuga ngo ubabaye asenge uwishimye aririmbe. Umuntu uri mu butayu arasenga, ariko umuntu uri mu bisubizo inshuro nyinshi aranezerwa, agashima, agatanga ibitambo by'uko ari amahoro, by'uko ari mu mashimwe. Inshuro nyinshi gusenga kwe iyo umuntu ari mu bisubizo gusenga biba gake, ariko umuntu uri mu butayu arasenga kuko aba ababaye. Natwe rero niba turi kugeragezwa mu butayu na Satani, menya ngo aho ndi ndi gushukwa, nshobora kugwa mu bishuko nkamanura ibendera ry'Imana kandi bidakwiriye. Zamura ibendera ry'Imana ubigirishije gusenga, uhabwa imbaraga zitsinda ibishuko by'umwanzi n'ubukana bw'umwanzi mu butayu. Mana ishimwe. Ntambwe ya gatanu, iyo tuvuye kuri iyi ntambwe yo kujyanwa mu butayu, tukava mu butayu dutsinze ibishuko, noneho Imana itunyuza mu muriro. Mana ishimwe. Kutunyuza mu muriro, icyo bita uruganda. Muzi uruganda? Uruganda ni ibigeragezo bikomeye. Hari aho mu buhanuzi bwa Daniyeli ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo gihe ngo abanyabyaha bazakomeza gukora ibibi, ngo ariko n'abana b'Imana bazacishwa mu ruganda. Ubu turi mu gihe abana b'Imana bari gucishwa mu ruganda, bari kugeragezwa mu buryo butangaje, bari gucishwa mu ruganda, ariko n'ababi bari kurushaho gukora ibyaha. Ibyaha byabo birimo biragaragara hakiri kare, ariko abana b'Imana banambye kuri Kristo, barushijeho gutsinda ibishuko by'umwanzi, bari gucishwa mu ruganda, bari kugeragezwa mu buryo butangaje. Uru ruganda nibyo bigerageza Imana izana kuri twe kugira ngo birangire, noneho Satani ari ntacyo azaturega. Nta handi Satani avuga tuko byagenda kose, uyu nguyu wamugiriye gutya, wamugiriye gutya, Imana ikazana uruganda ibyo rukabimaraho byose. Uru ruganda nirwo Yobu yavuze ngo ni ugucishwa mu muriro ngo kamera nk'izahabu igiye gukurwaho inkamba, ni ugupimirwa ku myunzani reshya. Aha ngaha ubuteretse ku rugamba, ubuteretse ku muriro, kandi uyu muriro w'ibigeragezo ufite ingeso ugenda uca kuri wowe. Ufite ingeso uca, kuko hari umurindi yaririmbye ngo hari ingeso zi wa mubi anyanduza ziba zishaka kubyuka buri kanya. Iyo uciye mu ruganda, uru ruganda rurazitwika, ibigeragezo bikwegereza Imana, bikaguha gukunda Imana, hari ingeso nyinshi uca, ukiga kwikomeza kuwiteka. Uru ruganda rero rumeze nk'umuriro Imana narwo iriducishamo kugira ngo noneho dusohokemo nta munkanya, tutariho inkamba n'imwe. Uru rugamba turunyuramo Satani abizi neza ko atadushobora, akaturasa ibisuti, ariko abizi ko atadushobora. Abagenda yivugisha ngo nibi bikore, nibi bikore, akakurasa imyambi, ariko ababizi ko atagushobora, kuko tunyura mu ruganda kugira ngo n'izo ngeso zose agenda turega tuzitsinde ziveho, ubundi twiharirwe n'ibya Yesu, dusohoke muri uru ruganda twaka nk'izahabu, ubundi Uwiteka Imana adukoreshe aho yagambiriye kudukoresha. Iyo uru ruganda turuvuyeho kuri iyi ntambwe ya gatanu,
tuba tugeze ku ntambwe ya gatandatu yo gusigwa amavuta y'ubwiza, amavuta aduhesha kuruta bagenzi bacu. Hari hahandi ijambo ry'Imana rigaruka ku Baheburayo rivuga ngo kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome, ngo nicyo cyatumye Uwiteka Imana ariyo Mana yawe gusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha bagenzi bawe. Iyo umaze gusohoka mu ruganda waratsinze ibishuko ku ntambwe ya kane, ugatsinda uruganda ukava mu muriro ku ntambwe ya gatanu, uhita uzamuka ku ntambwe ya gatandatu yo gusigwa amavuta y'ubwiza. Gusigwa amavuta y'ubwiza rero uba ugiye kuruta bagenzi bawe, uba ugiye kuruta abantu benshi mu isi. Aha ni hahandi uba ugiye guhabwa ubutunzi buturutse mu kuboko kw'Imana. Aha ni hahandi uba ugiye guhura na rya jambo rivuga ngo ingororano yo kubaha Imana ni ubukire n'icyubahiro n'ubugingo buhoraho. Abantu benshi barabivuga ariko hakibaza ati ngewe kuki nyubaha simbibone, ntabwo ari ugupfa kubigeraho. Ntabwo bivuga ngo urubaha Imana uyu munsi ejo ube wabigezeho. Oya, ni urugendo uraca mu butayu, uragenda ugeragezwe na Satani. Uzabanza wuzuzwa umwuka wera, uzasigwa amavuta ku rwego rwa mbere n'urwa kabiri, uzagenda utsinda ibishuko, uzagera ku rwego ucishwa no mu muriro usohoke mumeze nk'izahabu ikuweho inkamba. Nurangiza usigwa amavuta yo kwishima urute bagenzi bawe, nawe ubere nka Yozefu uyobore bene so, uhabwe intebe abantu bose batajya bicaraho, utunge ibintu bidaturutse mu manyanga biturutse mu kuboko kw'Imana, ubone ubutunzi buvuye mu kuboko kw'Imana. Bwa bundi Kristo yavuze ngo nzaguha ubutunzi buhishwe, ubibone, ubone bya bindi Imana yahishiye abera, ubone ku isi n'ibiyuzuye ari iby'Uwiteka. Kandi ibi ngibi impamvu Imana ibiguha ni uko ibifite icyizere mu mutima wawe ko bidashobora kukugusha. Iyo ugeze kuri iyi ntambwe usohotse mu ruganda umeze nk'izahabu, naho yagukubira gatanu ibyo wari ufite mbere itararugucishamo, ibizi neza ko bitagukura ku Mana. Abantu benshi batabagwa bataragera kuri iyi ntambwe, ibyo bahawe bikabagusha kuko bari bataragera kuri iyi ntambwe yo guhabwa ubwiza. Ibyo inshuro nyinshi bakanayibona atari Imana ibikoze, hari n'ibyo baparanganye, ariko umuntu Imana ibihaye yari imugejeje kuri uru rwego rwo kubihabwa koko, ntabwo bimugusha. Kuko Imana ibiguha ibizi neza ko yakuyeho inkamba, kandi ibiguha ibizi neza ko umutima wawe udashobora kugushwa nabyo. Imana iguha gutunga, Imana yaguha no kuyobora ibihugu, Imana iguha kuba umuntu udasanzwe, Imana igushyira ku rwego isi yizigira ibitekerezo byawe, Imana igushyira ahantu ukenerwa, Imana igushyira ku gasongero aho abantu bose bakubona. Urumuri rwawe Imana iba igiye kurutereka hejuru ku gasozi kugira ngo rumurikire abantu. Imana igushyira aho ukenewe, nawe ukabona ko ukenewe. Imana iguha icyubahiro, Imana irakubahisha, Imana yerekanira muri wowe ko ijambo ry'Imana rivuga ukuri, ko kubaha Imana bizana icyubahiro n'ubukire. Ibyo byose Imana irabikora kuri wowe. Hari igihe wibaza ngo kuki nyubaha ntarabibona, kuki nsuzugwa kandi nubaha Imana, ntabwo uragera kuri uru rwego. Kandi nkwibutse ko Imana yiyereka umuntu ku rwego ariho. Abantu benshi bapfa batageze hano bakanapfa ibyo babwiwe n'Imana batabigezeho, kuko Imana ntibeshya, ahubwo ibigira ngo ikugeze ku rwego guha icyo yakugeneye, icyo yagusezeranije. Urwego kurugeraho bikakunanira. Rwana intambara nziza yo kwizera, usingire ubugingo buhoraho, ibyo Imana yavuze no kubikora izabikora. Intambwe ya gatandatu ni intambwe yo gusigwa amavuta, Imana ikakuva mu mwenda w'ijuru n'isi. Icyo yavuze izakora mu isi ikagikora, icyo yavuze izaguhura mu isi ikagikora, hanyuma ikasigaza cya kintu cy'ubugingo buhoraho iguha ku ntambwe ya karindwi. Imana ihabwa icyubahiro. Intambwe ya karindwi rero ni intambwe tugeraho ukamburwa umubiri upfa. Intambwe ya karindwi ni intambwe ivuga kuzura kw'Imana. Iyi ntambwe ya karindwi nta muntu yigera hakiri mu mubiri. Niyo mpamvu navuze ngo ni urugendo, ni intambwe tugenda dutera mu gusigwa amavuta n'umwuka wera zidusingiza kugera ku gihagararo cya Kristo. Nta muntu ugera ku gihagararo cya Kristo akiri mu isi. Oya, ahubwo intambwe ya karindwi ni intambwe twambura umubiri upfa ikatwandika kudapfa. Ni intambwe Imana itunyuza mu rupfu
tugahita twamugwa umubiri upfa tugahabwa ubwiza na Kristo. Iyo ushatse kuyisingira uri mwiza, Imana ihita ikwimura. Ba Henoki bashatse gusingira intambwe ya karindwi iravanga ngo ya ntabwo mwayisingira mukiri mwiza ihita ibimura. Ba Eliya bashatse gusingira intambwe bakiri mwiza iravanga ngo oya ntabwo mwayisingira irabimura. Iyo umuntu ageze ku rwego rwo kunezeza Imana, iyo umuntu ageze kuri uru rwego, Imana ikareba ikavuga nta bya none nta bizaza byamutandukanya na Kristo, ikabona umubiri we, ubugingo bwe. Pawulo yari ageze ku rwego nawe avuga ngo sigiye ukiriho. Iyo ugeze kuri uru rwego, Imana ihita ikwambura umubiri upfa ikakujyana kubana nayo, ihita igusarura. Rero hari abantu Imana isarura kuko ibona bageze kuri uru rwego ruyinejeje ikavuga ngo ngwino twibaniye, hakaba nabo isarura batararugeraho batabaye kugira ngo ahubwo ibiri imbere bitabamara, ikareba ikavuga ati uyu ni umunyantege nkeya, iki gihe kije ntiyazakigeramo, reka mwitwarire ye kwandavura. Akaba nabi Imana isarura ivuga ati igihe cyari kigeze ngo muruhure kuko yaragerageje, nubwo ataragera aho nshaka ariko reka muruhure yaragerageje. Hakaba nabi Imana ivuga ngo urwego ugezeho ntabwo ari ubwo kuba mu isi, reka nkwambure umubiri upfa uze tubane uranejeje. Imana ishimwe. Ba Henoki barugezeho banezeza Imana ngo irabimura, irabate oya ntabwo mwagaragara. Ba Eliya burana ba Mose bendaga kurushyikira, niyo mpamvu Imana itigeze igaragaraho igaragaza aho yabashyinguye. Ntabwo umuntu uri kuri uru rwego Imana yagaragaza ahantu yamushyinguye. Oya, inshuro nyinshi barabura barabura ni abagabo batigeze bakora ibyaha. Intwari zo kwizera, hari abantu mu mateka yabo harimo ibyaha ariko Imana ikaba yaragiye ibababarira, ariko hakaba hari abagabo nk'aba ba Eliya, nk'aba ba Enoki, nk'aba Mose, nta byaha bikomeye Bibiliya ibavugaho. Ba Aburahamu ni intwari zo kwizera, ariko hari aho birigaragaza yaryamanye n'umuja. Ba Dawidi ni intwari zo kwizera, ariko hari aho birigaragaza bagiye bagira intege bagasambana. Ariko ba Eliya, ba Enoki ni abagabo batigeze bahemukira Imana, ni abagabo batigeze bakora ibara. Imana ishimwe. Ba Mose ni abagabo bakoreye Imana mu ishyaka ritapfa kugaragara mu mutima w'abantu. Aba ni abagabo imva zabo zitagaragara mu isi. Imana ishimwe. Ni abagabo imva zabo zitagaragara mu isi. Na Mose ntabwo abantu baza aho Imana yamushyinguye ni ukubiteka keka no kubigereranya, ariko Imana yaramwiciye iramwishingurira. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ishimwe. Iyi ntambwe bigezeho yo kunezeza Imana kuri uru rwego, Imana irakwimura. Kwari turi kuri iri jambo rivuga ngo hasigwa uwasizwe. Gusigwa kwa mbere niko kuguma muri twe kukagenda kutugeza kuri izi ntambwe. Iyo niyo deliverance dukorerwa n'umwuka. Ibyo abandi bavuga ngo baragukorera deliverance simbujije nibazikore, ariko iyi niyo deliverance umwuka dukorera. Ayikorera muri twe, iguma muri twe, ntivamo. Agenda yikora uko bukeye n'uko bwije, akatugeza ku rwego ubwami bw'Imana buba muri twe nk'igiti cy'inganzamarumbo, ngo ibisiga n'inyoni byo mu kirere bikizigira icyo giti. Ubwami bw'Imana bwarakuze muri twe kandi bwaratangiye ari nk'akabuto ka sinapi, atangira dusiga tutumva bikomeye, ariko akazatugeza ku rwego adusiga amavuta yo kwishima akaturutisha bagenzi bacu, ndetse akazagera no ku rwego atwambura imibiri ipfa akaduha kubana nawe iteka. Mbifurije gusigwa amavuta buri munsi, mbifurije kuguma mu gusigwa mugasigwa buri munsi. Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro. Dusenga Imana. Data, mu izina rya Kristo Yesu, ndagushimiye kuko uri umwami kandi ukuri amahoro. Ngushimiye kuko ijambo ryawe ari ukuri. Gusigwa twasizwe nawe kuguma muri twe, niyo mpamvu tutagombera undi muntu wo kutwigisha. Ijambo ryawe ubwaryo hamwe n'umwuka wawe waduhaye, niyo twaba twenyine nta wundi utwigisha, riratuyobora, riratwigisha, riraturera, riradukuza, ritwereramo imbuto, riduhindura abantu badasanzwe, riduhindura ibirangirire mu isi, riduhesha kubaho ubuzima bw'Imana. Reka uhe abumvishe ijambo gusigirwa amavuta muri wowe, kandi abasizwe ubahe gukomeza gusigwa, kuko ijambo ryawe ari ubuzima kandi ari ukuri. Sinajyawe ni hako icyubahiro ku bwa Kristo Yesu umucunguzi wacu. Amen. Imana ibahe umugisha.